ariko kuduka itwa muke urya yagiye ka kanoza azigira kunza kuri prime neza cyumweru cyiza mwe mwese bakurikira ibiganiro bya Radio TV 10 nkuko bisanzwe cyumweru nkaya amasaha n'umwanya w'ikiganiro ahabona ngende Pascal aho babyendi kumwe na mugenzi wanjye Oswald Mutuezo Oswald icyumweru cyiza Pascal ababyeyi tumaze ibyumweru bibiri lockdown ejo irarangira kwa kabiri agomba kuza izindi ingamba ego inama ya ministri rero byanze bikunze kumva guterana ejo kwa mbere ariko rero turijiza n'umunsi w'intwari ejo n'umunsi w'intwari birumvikana ariko uri bwizihirizwe ku buryo hari bw'ikoranabuhanga uri bwizihirizwe mu rugo so Kigali iracyari muri guma mu rugo hanyuma handi hasigaye hirya no hino mu ntara naho hari amabwiriza ahari akomeye nta muntu ubugicaracara saa kumi n'ebyiri nta kandi insengero ibiki byose birafunze kereka amashuri niyo akora hariya mu cyaro hano mu mujyi wa Kigali amashuri ntabwo akora abari bari muri interna bategetswe kugumamo bakitabwaho barimo sinzi niba biganya kwiga abatahaga nabo baguma mu rugo yego igikora mu mujyi wa Kigali ni serivisi zibanze iz'ubutabazi iz'ubuvuzi ibirebana n'isuku isuku nibindi byoroheje bitandukanye ko by'ingenzi umuntu atawe Kimwe ugahura n'ibibazo. So, mu bintu turi buganire muri iki kiganiro, habona tunisegura ku bantu mubona ko dukerewe cyane hari aba ikibazo cya technique, turareba ku ngamba zo kwirinda COVID-19, ese amavubi natsinda Guinea biragenda bite i Kigali? Hari aba polisi nagiye mura nabo babona bafite impungenge bamwe hari unasomye ku bwonko bwawo wabona ko bifuza ko amavubi atatsinda kugira ngo byorohe ya hanyuma ikindi turareba ese inama y'abaminisitiri zongera iminsi yaguma mu rugo ikindi turi burebe ari nacyo turaheraho ni COVID-19 n'ubuzima bwo mu mutwe COVID-19 n'ubuzima bwo mu mutwe imibare irerekana ko abagerageza kwiyahura ndetse n'abiyahura imibare yabo yazamutse turi kumwe na Dr. Damascene Iyamuremye akaba ari umuyobozi ushinzwe ubuvuzi bw'indwara zo mu mutwe muri RBC Dr. Iyamuremye twishimiye kubana na muri iki kiganiro murakoze cyane hanyuma kuri izi nkuru zindi kuko Dr. Iyamuremye nitumara kuganira kuri ibi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe na COVID-19 turakira René Anterwanya umunyamakuru adufashe gusesengura ziriya nkuru zindi mwabonyemo ko ni Ubwongereza bwashyize u Rwanda ku rutonde rw'ibihugu abaturage babyo cyangwa se n'abanyuze muri ibihugu batagomba kugera mu Bwongereza ikindi gihari ni imibare ya ruswa polisi na RIB biragaragaramo ruswa nyinshi cyane muri mwaka washize wa 2020 ndetse n'ubushinjacyaha ariko cyane na private sector abikorera naho harimo ruswa nyinshi ibyo rero Anteri Rwanyange aradufasha kubisesengura reka tuganire na Dr. Iyamuremye ejo bundi mwagiranye ikiganiro n'umunyamakuru w'umugenzi wacu witwa Juventine Muregeje Maria mumwereka ko imibare mu Rwanda imibare yabiyahura muri iyi minsi u Rwanda ruhanganye na COVID-19 yikubye inshuro zirenze ebyiri noneho mwabitubwira mwicariye muri studio za Radio Dis na Televiziyo Dis murakoze koko ubu ngubu tugiye kumara umwaka wose turi mu duhanganye n'icyorezo cya COVID-19 nk'uko mwabivuze ejo tuzizihiza umwaka umunsi w'intwari rero wenda twaboneraho ko urugamba ni kimwe n'urundi intambara n'iyindi tuzizihiza uwo munsi w'intwari ariko twawizihiza neza ari uko dutsinze n'iki cyorezo nk'uko rero mubizi kuva icyorezo cyabaho cyaza tukimara kucyumva muri mu Bushinwa wenda twabonaga kitazagera mu Rwanda ariko kivuye mu Bushinwa kigiye mu bindi bihugu twatangiye kuvuga tuti warusha natwe kizatugeraho ubwoba butangira kuza hanyuma kigeze muri Afurika twumva ko cyegereye u Rwanda ubwoba buriyongera
ariko umunsi twumvise ko no mu Rwanda cyageze abanyarwanda bose bahiye ubwoba nanjye ndimo byumvikane ko rero iyo ubwoba buje ni ikibazo cyo mu mutwe hanyuma bitera kwiheba bigatera guhangayika iyo rero bimaze iminsi ingana n'iyo COVID tuyimazemo mu Rwanda habaho ibibazo bimwe na bimwe byo mu mutwe nk'uko nari nabivuze nubwo mubisubiyemo kuko kimwe mu bibazo turimo tureba twagaragarijwe n'imibare iva mu bitaro n'amavuriro yo mu Rwanda byagaragaye ko amezi muri ari amezi COVID yatangiyemo kugeza mu kwezi kwa 12 twabonye imibare y'abantu bagerageje kwiyahura yariyongeye nongere nibutse ko abantu bagera mu bitaro n'abagerageje kwiyahura kugira ngo dushobore kubafasha kugira ngo bakomeze ubuzima ariko abiyahuye bo ntabwo bagera mu bitaro bagiye imibare n'iy'abagerageje kwiyahura bageze mu bitaro bakiri bazima ariko birumvikana hashobora kubaho hari abandi biyahuye bakagenda cyane cyane ko imibare y'abiyahuye bagapfa mu by'ukuri ntabwo iboneka mu bitabo byo mu bitaro rero nta nubwo ari icyo kibazo cyonyine cyo kwiyahura tugiye kuri iki cyo kwiyahura Dr. Yamuremye mwatubwira mu buryo bw'imibare nyine twavuze ko byikubye inshuro zirenze ebyiri mbere ya COVID-19 umwaka washiraga hiyahuye bangahe none nguyu hiyahuye bangahe ababigerageje natanga nk'urugero twafashe umwaka wabanjirije COVID-19 hanyuma tubigereranya n'umwaka wa COVID COVID umwaka wa COVID n'umwaka wa 2020 hanyuma iyo tufashe iyo mibare dufashe nk'urugero mu kwezi kwa gatanu aho COVID koko yari irimbanije twasanze abagerageje kwiyahura bari 174 mu gihe mu mwaka muri uko kwezi k'umwaka wabanjirije COVID ni ukuvuga 2019 twari twarabonye gusa abantu 49 murumva ko birenze kabiri hafi na gatatu na gatatu karenga rero iyo mibare uko igenda twari twabibonye mpaka kugeza mu kwezi kwa 12 gusa haje kuza ikintu cyo kugabanya ugereranyije ukwezi kwa kugeza mu kwezi kwa gatandatu no mu kwezi kwa 9 hashushe naho imibare igabanuka ariko kuba byaragabanutse bifitanye isano n'uko abantu bari bavuye muri lockdown hanyuma noneho bakavuga bati noneho ubuzima buragarutse ariko nsubiye kuri introduction mwavuze iyo uretse ubwoba duterwa na COVID no kumenya uko iteye ingamba zashyizweho zo kugira ngo duhangane na COVID nazo zibabaza mu mutwe h'abaturage ndetse cyane cyane abari basanzwe n'ubundi bafite ibibazo byo mu mutwe iyo batubwiye bati nta gusohoka nta kwigirana n'abandi ngira ngo mwakomeje kubivuga biba bivuga ngo ni nk'aho bavuze bati ubuzima burahagaze iyo ubuzima buhagaze cyane cyane abari basanzwe bafite ibibazo byo mu mutwe n'ubundi ibyo bibazo biriyongera niyo mpamvu rero twasobanura yuko ibyo bintu tubona iyo mibare byanze bikunze ifitanye isano na COVID ubwayo ariko ifitanye isano n'ingamba zagiyeho kubera ko abantu batari baziteguye
ikindi gikomeza kugaragara twibwira ko ikibazo kishobora gukomera nuko abantu bataba bazi bati ese COVID izagabanuka ese ntibazi ntibazi aho byerekera nta nubwo bazi igihe iyo situation rero abantu baba barimo niyo itera umuntu kwiheba igatera guhangayika ari byo bizana agahinda kenshi noneho no kwiyanga umuntu akanga ubuzima bikageza n'igihe afashe icyemezo cyo kuvuga ati nta mpamvu yo kubaho hari abantu ejo twavuganaga bamwe bavuga ati abantu beza bari kugenda ati twewe tuzasigara kuri iyi si tuzabaho nabi ngo bamwe bashaka kuvuga bati bariya barimo gupfa barimo kudutanga rero ibyo bitekerezo nabyo ubwabyo ni ibitekerezo byo kwiyahura ibitekerezo njyamugozi wenda twabivuga gutyo byumvikane ko turamutse dukoze ubushakashatsi cyangwa se tukareba isesengura ry'ibyo bitekerezo kuko ubundi kwiyahura umuntu ntabwo abyuka uwo munsi ngo yiyahure ni ikintu gitangira atangira afite ako gahinda agatangira yumva atamerewe neza yabihiwe n'ubuzima hanyuma noneho akagerageza no kuvuga ati ntabwo ngomba kubaho uwapfuye ahubwo yarantanze hanyuma noneho icyo gitekerezo gikurikira gutegura ukuntu yakwica bigashoboka noneho akabishyira muri ayikorera umugambi noneho akanareba n'ibikoresho agomba gukora kugira ngo awugereho nyakuri kuko murabizi we yumva yuko igikorwa agiye gukora ari cyiza kurusha kubaho hanyuma noneho akabishakira na gahunda niba abana n'umwana ushobora kuba impamvu y'uko abimenyekana bakamubimutesha aramubwira ati reka mwohereze kwa nyakuru cyangwa se ati jya kugura ikintu mu gihe wa mugambi ugeze kugira ngo awugerewe iyo plani hari abantu benshi n'ubu uyu munsi bashobora kuba bayifite ariko twe ya mibare ni wa muntu wishyize mu mugozi cyangwa se wanyoye imiti yica imbeba cyangwa se iki hanyuma ingaruka zazo zigatuma wenda ataka cyangwa se undi muntu agasanga yarangije kubikora noneho akamutabara noneho nanone akamutabariza tukamubona amuzanye mu by'ukuri ikigaragara nuko ibyo byerekeranye no kumva ari nta herezo ari nta shyikizo ari ntaho abantu bari ibyo bintu biriho kuko ubuzima ubundi ni ubuzima umenya ko uriho iyo urimo gukora ukamenya ko uriho iyo winteractinga n'abandi ukamenya ko uriho ari uko ukunda abantu bigashoboka ibyo bintu nibyo bituma umuntu amenya ko ariho iyo rero ibyo bintu bihagaze bigahagarara icyumweru ibyumweru birenze bibiri mu by'ukuri umuntu amera nk'uwapfuye noneho ni naho ngaho bamwe iyo mibare twababwiye igenda igaragara hanyuma niba imibare muyifite mwatubwira wenda nk'ikigero cy'imyaka y'abakoze bagerageje kwiyica birababaje ko ubwo busesenguzi twakoze dushingiye kuri iyo mibare birababaje ko umubare mwinshi ari abantu bakiri batoya hagati y'imyaka 15 na 26 niho bigaragara ko hari abantu benshi bashaka kwiyahura bagerageje kwiyahura ubundi noneho ikindi kirimo kigaragara ku byerekeye igitsina
abagabo turareba tugasanga aribo bafite umubare uri hejuru gatoya ni muri abo ngabo usanga abagabo bageze kuri 52% mu gihe abagore bari 48% ahubwo noneho ibyo rero bijyana nuko ubundi abagore ni abagore batekereza kwiyahura ari benshi ubusanzwe abagore batekereza kwiyahura ari benshi ariko kugira ngo biyahure nyakuri na kubishyira mu bikorwa bikaba bikeya n'abagerageje kubishyira mu bikorwa birabapfubana ku buryo ubundi mu byerekeye ubuzima bwo mu mutwe umugabo iyo abagabo iyo bageje kwiyahura bigeza no ku 100% muri zindi za situation zisanga kubera ko akenshi bakoresha uburyo navuga buri efikase bazi neza ko bukobuza ikindi kituma bigenda bityo nuko umugambi wabo ntabwo ukunze kumenyekana umenyekana ari uko nyine babonye igikorwa cyarangije ya marangamutima y'abagore ntiyabura uwo babyongorera ahubwo murakoze cyane dr mwusubirije rwose ikibazo nendaga kubaza kuko iyi mibare numvise ari myinshi ku bagore kuko nkunda gusoma cyane cyane ku rwego rw'isi abantu bapfa biyahuye abenshi aba ari abagabo iyo turebye ngo abantu bariyahuye barapfa abapfuye muri abo ngabo bazize kwiyahura abenshi baba ari abagabo none bano abo muri kutubwira ni ababigerageje bigapfuga ariyo mpamvu mbonye imibare y'abagore ijya kungana n'iy'abagabo buranari ntangaye cyane ariko murabidusobanuriye ababitekereza nibo benshi ariko babikora ababitekereza nibo benshi kubera ko abagore nk'uko abagabo babikora mu ibanga rikomeye hanyuma n'abagore iyo atangiye kubitekereza hari no kuganya ati ejuje ubundi ntabwo ikibazo muzakibona noneho bigatuma abantu bamwibazaho hakaba n'ibintu byo gukunda kuvuga ibibazo bafite ariko abagabo ntibashoboye ngoma rero umugabo atemba ajya mu na bya bindi bavuga ngo ariko noneho uti kubera iki abagabo barimo kwiyahura hanyuma wenda tukabafata batari babigera ibi ngibi bifitanye isano n'izi majors kubera ko niba umugabo turi muri guma mu rugo ni ukuvuga ngo buri muntu afite space ntoya yo kugira ngo abe yahisha ibintu abagize umuryango bose barahari hanyuma aho afite ni ukuvuga ngo arajya mu cyumba hanyuma noneho mu kanya gatoya umugore amusangemo hanyuma se n'umwana musangemo naho ngaho bamwe barimo bakoresha uburyo buri hafi abenshi dukurikiranye barimo gukoresha ibimwe byo kwishyira mu mugozi abandi bagakoresha na ya miti bamwe imiti bakoresha mu by'imyaka hanyuma abandi bagakoresha ya miti dukunze gukoresha mu rugo twica imbeba ariko abajya mu mazi ni ukuvuga ngo ubu ngubu ntabwo twari twabona abajya mu mazi nabwo ni uburyo ubundi busanzwe biyahura kubera ko n'ubundi polisi irahari niba hari n'ingendo n'inkeya n'ubu nagiye ufite uri bukubaze hanyuma muri uko kubazwa we agerageza gushaka uburyo buri hafi niyo mpamvu turimo tubabona naho ubundi niyo mibare dufite izo mpungenge nizo dufite yuko covid ubwayo iteye ikibazo cyo mu mutwe hanyuma mezire nazo turimo zirimo zijyaho nazo zirongera ibibazo abantu bari basanzwe bafite
kubera ko umuntu iyo dufashe nk'urugero na COVID n'uyo umuntu apfuye atishwe na COVID abamuherekeza ni bake no kuvuga ngo niba umuntu mufitanye isano bakakubuza kujya kumuherekeza byanze bikunze urupfu rwe kukuvamo bizagora burya no mu Kinyarwanda barabivuga ko urupfu rw'umuntu mufitanye isano rukugumamo hari ibyo rero dushobora kugira murazi ko ibyerekeye n'icyunamo cyangwa se kiriyo bisa naho byagabanutse hari naho batakibikora rero ni ukuvuga ngo ibyo bintu byagiye bihinduka mu buzima bw'abantu nabyo bigira ingaruka mu mibanire bikagira n'ingaruka mu kubabaza mu mutwe w'abantu reka mbafashe nanone mumbwire niba ari byo kwidagadura no kugira ikintu umuntu ahugiraho bira bita nko guhugira ku kintu no buvuzi ari ruwazira nayivuze kwa yaraza kwitubwira hari noneho na bira bita ergotherapy kuba umuntu yavurwa no kuba afite ikintu arimo gukora nubwo cyaba nta kintu cyinjiza ariko kigabye eh none amashuri mwatubwiye trance d'âge abenshi n'abari muri ya myaka yo kwiga ahenshi igihe cyamaze kinini amashuri afunze kandi imibare nyine yiyongereye cyaje amashuri yarafunze ikindi nta mipira tujyaho ya kuri stade ni ruwazi nta night clubs zihari wasanga wenda no kunywa n'agasembuye abantu bakaganira bifite ukuntu bigabanya sentiment de suicide nagira ngo mbishyireho numve niba mu bikigira cyane oya icyo wenda ntashigikira ni kunywa agasembuye kuko agasembuye n'ubundi ahubwo gakubiranya bya bintu bagomba kugaragaza hanyuma abantu bakaba bagufasha mbere noneho ariko ibyo bintu wowe navugaga kugasangira muri mu kuganira oya ibyo gusangira ahubwo icyo gusosorajinga kuko dushobora no kuganira turi ku bindi dushobora kuganira turi no kunywa turi kunywa ikawa cyangwa icyayi turi kurya ibintu nk'ibyo reka wenda tuvuge ko no mu bindi bibazo byiyongeye birimo bigaragara ko hari abantu bari kunywa bigasa naho birenze urugero kabone nubwo bari kunywera mu rugo noneho abantu bakanywera mu rugo hanyuma no ku bitaro bakazana umuntu wa muntu wishwe n'inzoga ibyo bita kurwara inzoga byumvikane rero ko icyo nacyo ni ikibazo cyo mu mutwe ubwo hari n'ibindi ariko nkurikije ibyo muvuze ne gukora na recreation dogo imyidagaduro nubundi tuzi ko uretse no gufasha kurinda ibibazo byo mu mutwe tuzi ko niyo ufite ibibazo byo mu mutwe nubwo buryo no buryo bukoreshwa kubwo kuvura umuntu ufite ikibazo runaka cyo mu mutwe rero niba ari uburyo nubundi busanzwe bukumira indwara zimwe na zimwe tuvuge ngo nk'agahinda gakabije ariyo depression irangwa n'agahinda gakabije no kwiyanga no kwigunga n'ibiki byose noneho uweho ukamutegeka kwigunga mu by'ukuri ubwo kurundi rubwo ni ukuvuga ngo ya depression iba ibitangiye kuko ni ikimenyetso cya mbere ni kwigunga ni ukuvuga ngo iyo kuba byaravuyeho ni nayo isobanura ya mibare irimo kugaragara mu rubyiruko kuko urubyiruko murabizi baba bafite amaraso ashyushye ariko baba banashyushye no mu mutwe ni ukuvuga ngo bagomba gukina umupira bagomba no kwidagadura nibo baba bari muri bya bindi by'umuzika zabasagutse mu by'ukuri kunyeganyega nabyo bikurangira kuko ufite ubuzima ndetse ubuzima bufizike ariko cyane cyane ubuzima bwo mu mutwe gukora nk'uko wabivuze ni ibyo ergotherapy ubundi ni kuvura ukoresheje gukora rero niba ndi umwarimu akaba ari bwo buzima bwanjye mporamo munazi ko akazi kacu niko gadufata umwanya noneho ukavuga uti kugeza igihe tutazi
ntabwo uzajya gukora ni ukuvuga ngo meaning y'ubuzima nta gisobanuro cy'ubuzima mu gihe wewe udakora kandi ukaba utari kwinyagambura icya kintu cyatumaga mbyuka mu gitondo nkagira gahunda nicyo kivuga ngo umuntu ni muzima nicyo kivuga ngo umuntu ariho umuntu dogumu urangirwa uvuga hari ibintu bitatu twewe twigisha abantu nk'ubu igihe runaka mu gitondo cyangwa nimugoroba kugira ngo umenye ko uri muzima uravuga uti ese muri kano kanya nshobora gukora ese muri kano kanya nshobora gukunda ese muri kano kanya nshobora gukina kubera iki uyu ukora bikurangira ko ufite ingufu kandi bikarangira ko ubwongo bwawe bukora nicyo iyo rero ubugumishije hamwe ni uretse n'indwara zo mu mutwe turimo ndakeka ko kuba abantu bari ahantu hamwe bashobora no kongera izindi ndwara zitandura nka diyabete umuvuduko w'amaraso ibintu nk'ibyo ariko indwara zo mu mutwe iyo uri hamwe utinyagambura udasabana n'abandi nabyo bituma ibibazo byo mu mutwe byiyongera izo mu mutwe rega zifata buriya software aho ngaho ndabona mutangiye kubyumva ni ukuvuga ngo umuntu kugira ngo abe umuntu aba afite ibice bibiri by'ingenzi kandi biri magirirane hari igice cyitwa hard ariyo body umubiri nk'uwo tubona kitubonesha amaso gifata noneho hakaba ari ikindi gice gifite uruhare rukomeye kiri soft ari byo mu mutwe ariho twavugaga burya iyo tuvuze mu mutwe ntabwo ari umutwe uyu tubona ntabwo ari cyane mu mutwe ntabwo ari ku mutwe ni operating system kiri za byiza ngo niroho nitwe twabuze izina ryabyo hanyuma tusa naho roho byaba biduhaye oya ubwo twaba twinjiye mu kiri za byabandi urumva natwe turimo turashaka wenda izina ryacu ry'umwimerere abandi bayita ni psyche isayike ni cyangwa mayindi burya mayindi ntitwabiburiye rero itaransiresheni cyangwa se ikinyarwanda niyo mpamvu tuvuga mu mutwe mu mutwe cya gice gifatiyeho imitekerereze gifatiyeho ibyiyumviro gifatiyeho mbese n'uko wiyumvane ari nacyo kigenga na wa mubiri kubera ko icyo ukoze kibanzirizwa no gutekereza ndetse mbere y'uko ugikora hari n'imyitwarire iganisha kuri icyo kibazo na komande ituma gikorwa nk'ubu ndi kunyeganyeza akaboko biri guturuka aho hantu ntazi aho hantu utazi kukinyeganyeza aho kunyeganyeza akanaka uko bishatse ukabyara iterinaguru nawe rero dushaka kuvuga niba rero ushaka no gukumira ikintu kuki tukumira ikintu hariya hantu kugikora fizike rero twakagombye no kugira ukuntu tugikumira umuntu ataragitekereza uburyo kiri ku rwego rwa attitude noneho niba bidashobotse tukagira kuko umuntu iyo nababwiye yuko umuntu ujya kwiyahura ni igikorwa hanyuma hari komporutoma ibyo bita suicide behavior imyitwarire iganisha njyamugozi kuko bavuga noneho hakaba ibitekerezo ikintu cyose dukora uba ugomba kuba wagisetinze ahantu somewhere noneho aho hantu niba tutahageze kugira ngo uzakumire cya gikozi bizagora kuko umuntu yarangije kugitekereza arimo gupanga kugishyira mu bikorwa n'umukumira aho ngaho utaramukumiye bizatugora ibitumye bikunze kutugora ni uko dushaka gukora igikorwa cyakozwe abo mwabonye kuvura ingaruka aho kuvura igitero turimo turarwana n'ingaruka aho kuvura ikibimutera ibonye ikinyarwanda aravura gitera aho kuvura ikibimutera akenshi tubibona
nyine tujera ingaruka ariko twagombye kujera ni nakoze na hano bibi nazanzira zose reka tugane ku musozo bakunze ba Radio TV cyane kiganiro turimo kitwa ahabona turi kumwe na Dr. Damascene Iyamuremye ni umuyobozi muri RBC ushinzwe kuvura indwara zo mu mutwe ushinzwe ubuzima bwo ushinzwe ni ukuvura indwara zo ubundi muri ndogo nukuvuga ngo muri RBC ni ikigo cy'ubuzima muri sanga ibibazo byose by'ubuzima hanyuma noneho harimo division yitwa mental health ubuzima ndogo division ishinzwe ubuzima bwo mu mutwe mu buzima bwo mu mutwe hari agashami gashinzwe kuvura ariko nge nshinzwe ariko hari n'akandi gashami gashinzwe gukumira no gusubiza mu buzima busanzwe nkubwira ngo dogo bya bindi dukora ngo ku maradio tuvuga ngo abantu bagomba kwitwara gutya nyine ayakugashami no gukumira ariko noneho ese umuntu yavuye mu bitaro na ajya muri community ikibazo gihari nuko aza mu bitaro agasubira muri community itarigishijwe na wa muntu ndiyo nyire kwigiza cyane cyane ikamutoteza noneho uko yitoteza ikarushaho kumugarura mu bitaro numva twabikorere ikiganiro cyihari kuvuga ngo ya community yamwitaga umusazi kandi koko ibyo yakoraga ntibisanzwe hanyuma nawe agira ipfunwe ryo kuzayijyamo noneho hagati aho ngaho hakagombye kuba session ya reconciliation no kugira ngo babyumve yuko ibyo yakoze atari we wabyikoresheje kwiga muri kaminuza hari umusore wagize utya inkumi yamuteye indobo ajya ku nzu zishyashya zari zuzuye zitwa mamba hariye huye arimanura ntiyapfa ubwo icyo twakoraga ni iki turimo kurya twaramubonaga tukajya kumuririmbira mu cyari yahuye namaze gukura burya abantu bari muri kaminuza ntabwo babaga nyuma navuze uriya muntu uzi ko twamusunikiraga kuba noneho yajya kwiyahura noneho ntahushe kuko yarabigerageje birapfa none se nk'uriya waririmbye indirimbo ngo najya kwa Makuza wumva ko kwa Makuza nawe wafashe izina kubera ko hari umwana wahiyahuriye nk'uko mubibona kwiyahura biri mu rubyiruko cyane cyane kurenza mu bantu bamaze reka dusoze mubwire abadukurikiye ni iki cyakorwa kugira ngo abantu bagire icyizere iyi COVID-19 n'ingamba zo kuyibuza gukwira zidatuma imibare yabo ikomeza kwiyahura n'ubundi izamuka icya mbere ni uko ziriya ngamba zashyizweho abantu bagomba kuzakira ni ukuvuga ngo igituma ahaba icyo kibazo ni uko abantu batakira ibintu ariko twavuga ko n'abashinzwe abaturage bagomba no kubanza gusobanurira kandi bagasobanura ku buryo buhoraho ibyerekeye n'izo ngamba ikindi ni uko umuntu ubu ngubu abantu bose barabizi ko abashinzwe gufasha abantu mu byerekeye imyumvire n'ubuzima bwo mu mutwe barahari bahagije yaba ku bigo nderabuzima ku bitaro by'uturere ndetse iyo binashobotse no ku bitaro byo ku rwego rw'igihugu umuntu turamufasha rero nta mpamvu yo gukomeza kwikingira cyangwa kwifungira mu nzu leta ntabwo yigeze ivuga ngo umuntu ufite ikibazo nafungirwemo umuntu atangiye kugira bya bitekerezo bibi bimuganisha ku gukora ikintu kidasanzwe byo kwiheba nuko abantu yarakwiye kugana amavuriro ndetse akaba yashobora no kuvuga ikibazo cye ariko wenda ikibazo gikunze kubaho nuko baba bazi ko iyo umuntu agize ikibazo cyangwa se yiyumvise ukuntu bumva kubera ka kato n'ubundi bumva yuko batari bwumva njye nagira rero ngo bitabire kujya ku mavuriro ari hafi noneho n'uburyo bwashyizeho kugira ngo abantu bafashwe haba ku mavuriro ndetse n'aho batuye n'uburyo burahari n'abavuzi ubu ngubu barimo barajya
barajya kuvurira abantu aho bari ngira ngo bicyo kintu cyakumvikana ariko nanone ikindi na nagira ngo nkangurire abavuzi ba bagenzi banje nuko abarwayi babakira bakabakira neza ndetse bakabafasha uko bishobotse aho kugira ngo abantu bakomeze basiragizwe cyangwa si bateragirana ku mpande zimwe na zimwe ikindi wenda ku banyamakuru nabasaba ko ibibazo namwe mubivuga mukabivuga kubera ko mufite n'ijwi ryumvikana kugira ngo abaturage batekane dukomeze turwanye COVID ariko mu by'ukuri dufite umutima uri hamwe kuko nguko ministeri ya mubibona bakora umunsi ku wundi n'amajoro kugira ngo kino cyorezo kibe cyahagarara rero nubwo ntari umuraguzi ngiye ndibwira ko mu minsi mike icyorezo gishobora kugenza make kubera ingufu turimo tunishyiramo murazi ko hari imiti twanazanye ikomeye n'umuntu wagize icyo kibazo ku buryo dushobora kumufasha wenda abashinzwe ibyo gukingira n'ingingo babivuga ariko sinabura no kuvuga ko amakuru dufite nuko ingingo zimwe zamaze kugera mu Rwanda zikaba mu minsi mikeya abantu bamwe bazatangira gukingirwa rero COVID niyo yaba igihari dushobora gusubira mu buzima busanzwe nta mpamvu yuko umuntu yabwiyambura kandi dufite icyizere ko ubuzima buzakomeza nyuma y'uru rugamba turimo na COVID. Dr. Nago tugiye kuvuga ho kare ariko ntago twareka mugenda mutagarutse ku butumwa ibitangazamakuru biha abantu uruhare rwabo muri iyo myitwarire umeze gute niki wagorora ku banyamakuru abanyamakuru n'ubundi n'umuhuza w'abatekinisiyen cyangwa se n'abayobozi n'abaturage na rubanda ni ukuvuga rero ubwo buhuza bugomba kongerwamo ingufu cyane cyane muri iki gihe abaturage bavuga bati ntabwo tuzi ejo hazaza nibwira ko rero hagati y'abaturage n'abayobozi nako abanyamakuru n'abayobozi bagomba gutanga mesaje kandi ihoraho njya nkunda gutanga urugero iyo ushaka gutera umusumari mu giti bisaba ko ukubitaho kenshi kugira ngo umusumari ufate rero information ntimutangazwe n'uko abantu umunsi umwe ugera hanyuma noneho ukabona abantu bagiye mu muhanda ngo ni uko wenda ngo ikipe yatsinze mu by'ukuri ni uko ubutumwa bugomba guhora bushimangirwa guhora buvugwa bukavugwa kenshi nk'uko mbese twari twarabikoze igihe COVID yatangiraga wabonaga kuko abanyamakuru babivuga nta nkuru yatambukaga ikindi wenda navuga ni uko abashinzwe abaturage ni benshi hagomba kubaho ubufatanye ntabwo abantu b'abavuzi gusa aribo bagomba kurwana na COVID ahangaha ndavuga abayobozi b'ibanze nibo begereye abaturage bagomba kubaba hafi kuko umubyeyi aba hafi y'abana niba hari mutwara sibo azi abaturage bari mu isibo azi umuturage ubabaye cyane kuko muri ba bantu ufite ibitekerezo cyangwa se imyifatire idasanzwe nta kuntu umutwara sibo atabimenya nta kuntu umuntu ubana n'undi agira imyitwarire idasanzwe ngo atabimenye umuntu wa mbere rero ni umutwara sibo umukuru w'umudugudu akagari
mu murenge gutyo hanyuma na karere kakabidufasha hari nimero umuntu ashobora guhamagaraho abonye hari umuntu ufite imyitwarire ngana mugozi n'ubwo imyitwarire iganisha kuko amuketse kugyango amutabarize hakiri kare abo kuri ubu ngubu nta nime ntabwo ziri mu mutwe ariko muri buri karere hari umuntu hari nimero bagiye batanga sinzi niba mwarabibonye nko mu mujyi wa Kigali hari nimero batanze z'umuntu z'abantu bafite ibibazo by'ubuzima aho bagomba guhamagara kugira ngo bashobore gufashwa kugira ngo bagere ku mavuriro ngira ngo buri karere mu karere Gasabo Kicukiro na Nyarugenge buri karere gafite nimero yako n'utundi turere mu byerekeye ubuzima bwo mu mutwe nabo n'utundi turere bafite nimero iyo bagomba guhamagaraho ikindi nagira ngo ndangire abantu nuko hari nimero ubundi tukunze gukoresha mu gihe cy'icyunamo murazi ko icyo gihe nacyo aba ari igihe kibi cyane noneho iyo gikomatanyije rero n'iki ni cya covid aba ari ibintu bikomeye ni ukuvuga ngo dushyiraho umurongo wo guhamagara ubundi ni 112 ariko ntabwo aka kanya twari twawaactiva mu minsi mikeya tuzaba turi gukoresha noneho hari indi mirongo iziyongeraho yo mu turere byumvikane ko rero abantu bazaba bafite imirongo myinshi kubera ko mbere abantu babagamye benshi kuri uwo murongo hanyuma abenshi ntibafasha niyo mpamvu twabidesantralije hanyuma tukabishyira no mu turere ntacyo ubwo tuzongera dukora ikindi kiganiro mbere y'uko ikintu mu gitangira izo nimero byanze bikunze kuba tuzifite turazifite ntabwo nakubwira ngo ndazifite ariko icyo gihe tuzazitanga reka tubashimire cyane Dr. Damascene Iyamuremye umuyobozi w'agashami gashinzwe ubuvuzi bw'indwara zo mu mutwe mwakoze mu ruhare mu ugize mu kiganiro urabona cy'uyu munsi mukomeze mugire byiza nyuma yanyu turaganira ku bijyanye na ruswa mu Rwanda icyegeranyo cya Transparency International Rwanda cyasohotse cyashyize urwego rw'abikorera polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ndetse na RIB kurangwamo na ruswa nyinshi cyane ishusho tujye kubona ya mbere reka tubanze twumve Ingabire Marie Immaculée yari mu kiganiro zinduka navuga ngo nk'iby'ingenzi yabashije kubatangariza yego twumveho gatoya ishusho afite nyuma yo kubona uko imibare ihagaze by'umwihariko kuri izi serivisi za mbere ese urwego rw'abikorera ruhagaze gute urwego rw'ubutabera by'umwihariko mu bugenzacyaha n'ubushinjacyaha kongeraho noneho na polisi ndetse ishami ryo rishinzwe umutekano mu muhanda turaje tugaruke mu kanya tubisesengura aha Dr. Iyamuremye yicaye mu kanya murahabona Dr. Wahazaza witwa Antere Rwanyange umunyamakuru mugenzi wacu icyo wenda nakongeraho ni uko ibyo bibazo bya ruswa nabyo byongera muri bya bibazo by'abaturage bishobora gutuma abantu biyahura yesu kubera gusiragira turamutse turwanyije ruswa akarengane n'akarengane ibyo bintu mu by'ukuri ndashaka kubabwira ko ari byo bibabaza mu mutwe w'abanyarwanda cyane yabura aho ajya bigatuma n'umuntu yiyahura kubera ruswa n'akarengane yabura uwo aganyira akaganyira umugozi reka tugukurikire madamu Ingabire Marie Immaculée umuyobozi wa Transparency International Rwanda hari turacyafite ikibazo cy'uko tutaragera ku rwego rwa zero tolerance nk'uko biriya bihugu bituri imbere bimeze dufite amategeko meza ndetse na kimwe mu byatuzamuye harimo na ririya tegeko ryo mu 2018 ariko ryatangiye gushyirwa mu bikorwa mu 2019 ririya ryo gukumira no kurwanya ruswa ni itegeko ubona ko rwose rigaragaramo ubushake bwa politiki bukomeye cyane cyane nka Transparency International bakunda kugira
iri yangingo ivuga ko ruswa ari cyaha kidasaza noneho tukagira n'inzego kandi zikora urwego rw'umuvunyi urwa auditor general ariko biracyagaragara ko mu Rwanda tutaragira zero tolerance tutarageza ku rwego rwo kutihanganira ruswa na rimwe na gato cyane cyane mu nzego z'ubutabera mu nzego z'ubutabera niho hakigaragara intege nke cyane uru rwego rw'abikorera rwo rero ruranabe cyane kandi nabwo ruri muri bimwe bituma dusubira inyuma by the way kuko leta ifite ukuntu sinamenye leta ifite ukuntu mu mategeko yayo yose uzarebe kenshi ibitinda ku bakozi ba leta abakozi ba leta kandi itanabaha nyine n'ibihano binafatika ba mugani ibakingira n'ikibaba ariko rero ibintu byo muri private sector biragoye cyane buriya ariko muri private sector kenshi n'abatanga ruswa ni muri n'ibi by'amasoko ariko nabo bakanayisaba mu gutanga akazi n'ibiraka n'ibindi bintu nk'ibyo niba uri nka transport uri ufite nka company ya transport ugasanga manager wayo kuko buriya benshi nta modoka bagira bakodesheza abandi kugira ngo afate nk'imodoka yawe igenda igiye kuri terimare y'icyumweru hari umunsi umwe muri iyo ugomba kumuhama umwe si ahubwo gusa niko batubwiraga kubera ko iyo aguhaye icyo kiriya kubona amafaranga menshi cyane nawe rero ugomba kumuhaho 2019 byaremeza bite 2019 nabyo byari hafi yaho ntabwo nibuka buri rwego neza ariko nzi ko traffic police n'ubundi yaje ku mwanya wa mbere byari hafi na 14 gutyo ari ahantu wenda ndibuze kubibona uraza kubibona hanyuma ikintu nashaka kuvuga kuri ibi bya traffic police ese byashoboka ko igabanuka ari icyo mubona cyakorwa kugira ngo iruswa igabanuke yego icya mbere nuko ubuyobozi bwa traffic police mu mashami ya police bugomba kumenya ko abapolisi babo bo musatari shyashya atari inyangamugayo bashobora kurenganya umuntu bashobora kumwaka ruswa niba umuntu ari potinze yo bakabikurikirana batabogamye kuko kugeza ubu babogamira ku mupolisi pe kugira ngo bazemere ko yakurenganyije nibidashoboka noneho rero urabona na rero yategeko ryo kuvuga ngo bamaze kukwandikira byanze bikunze urishyura waba ni ukuvuga ngo na kiriya kiba gikwiye kuvaho niba bakwandikiye bakurenganya nawe andika usobanura uko bakurenganyije kandi nta na rimwe umuntu ashobora kubura abatangabuhamya baba bari ku muhanda keretse wenda nk'ubu turi muri guma mu rugo ribo nk'urwego rwa gatatu mu Rwanda rwaranzwemo ruswa nyinshi muri uyu mwaka ushize wa 2020 umwihariko wa ribo ni uwuhe madame Ingabire Mahimakile ni uko ariyo niwe mugenzacyaha niwe muntu wa mbere winjira muri dosiye iyo habaye icyaha nta n'undi muntu uranavugana n'uwo muntu kenshi rero igaragara mu kureka gukora dosiye cyangwa akayikora n'aba akayiregeza akayoroshya cyane ntashyiremo ibimenyetso byose bifatika yagera no kumushinja cyaha irigari n'izo bajyana mu rukiko nawe wazireba isoni zikakwica ukavuga nk'ubu yayizaniraga umucamanza ngo ayikoze iki cyangwa gufungura abantu biriya bintu byo gufungwa ubwambe gufunga no gufungura ku buryo niba utaranakorera dosiye uba ufite amahirwe yuko wasohoka cyane muri parike we bafite n'ibindi bita kuyishyingura ni itegeko rikoze nabi ariko kuko baranakubwira ubundi itegeko rikwemerera ko ushobora kwiregera ariko ushobora kwiregera iyo ubushinjacyaha bwakwandikiye ko dosiye yawe bayishyinguye burundu iyo burundu rero ntibayivuga arakwihorera akavuga ngo ushyinguye by'agateganyo ngo baracyashakisha ibimenyetso niba rero ayishyinguye by'agateganyo uzategereza wenda uzanarinda usaza wa mugani biriya bintu byo kuba bagishakisha ibimenyetso n'ibyaba ariyo nzira noneho yaruswa iteye ubwoba naho birahanyura nyine ariko se kuri bivutse ejo bundi yaba yaravukanye abana barya ruswa abagiyeyo benshi cyane bavuye muri CID muri polisi usibye abayobozi babo bo hejuru abandi bose n'abavuye muri CID hari icyo mubona cyakorwa ngo igabanuke kuko gushyirayo ibintu byakunda yego ngira ngo n'abayobozi bayo barabyemera ni nacyo cyiza harimo ubushake bwa politike bw'uko batazihanganira na gato umuntu wese uza
kwaho kwice kugusa eh bahita bakwirukana nabo bafite statut yihari tugare kambabwira ikibazo tujya tugira niyo ibintu byasakuje ukabona ko abantu nyine mbese babona ko ahantu hari ikibazo gikomeye tuvuge nk'umuntu atangiye kuvuga ko muri tele na radio dise hari ruswa bikavugwa bikagira gute muri abantu nyine batanga service none abantu bakakomplaininga ari benshi iyo bagiye kuvanaho bavanaho umuyobozi babandi bo hagati n'abatechnicien ugasanga ni ibigugu bamaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi kandi imungu ibigumye abantu batanu ku ijana bemeje ko batswe ruswa n'inzego z'ibanze mu Rwanda ugereranyije n'umwaka ushize byikubye kabiri umwaka ushize bari babiri n'igice ubu ni batanu ku ijana kubera iki byazamuwe n'iki ibiryo kubera covid ibiryo byo barabyitwariye abagomba kubitanga barabitwaraga ariko nta mafaranga babakaga kubera ko n'ubundi abo babihaga ni abatari bafite n'urumiya badashobora kwigahurira ariko ubu ngubu gukingira ikibaba ububari bugafungura bwitwa restaurant kandi ari ububari biroroshye cyane yego birakorwa gukingira ikibaba amabutike mu makaritie agakomeza akora kandi amasaha ya kafiyu yatangiye guha abantu impushya zo gukora iki n'iki cyangwa kujya hanaha niho cyane cyane ubu ngubu yazamukiye Ingabire Marie Makire umuyobozi wa Transparency International ishami ry'u Rwanda yafatanyije ni mu kiganiro zinduka kuri wa gatanu ubwo ari kumwe na bagenzi bacu Ramesh Munsi nawe Oswald Mutuyezu hari ahantu covid yongereye ruswa no ku rwego rw'isi urebye na recommendations kuko ibi byegeranye yo Transparency International Rwanda ibisohora no ku isi Transparency International urutonde wararubonye u Rwanda cyakora ruri ku mwanya noneho mwiza ubu ruri kwa 49 muri 2019 rwari kuri 51 n'amanota yarwo yari yongeyeho inota rimwe ibihugu bya mbere n'ibyambi bya za Denmark ibyo babiri ku myanya ya mbere za New Zealand gutyo so reka tutinde ku Rwanda urwo rutonde ku rwego rw'isi turarujyaho antere ngira ngo bakunze ba TV 10 mwamubonye twicaranye hano abo kuri radio namwe muramwumva abantu batajya bahusha wunze buri mwoko twumva ni munyawera w'ubuyoga wamubonye twamukuzaniye ubwo abo kuri radio bareba kuri radio gusa bazakenera kumubona hari umunsi bazamubona kuri social media ngo antere umeze neza ndaho umeze neza witeguye intsinzi y'amavubi mu kibuga hari kwitegura nibyo kugira imyiteguro ariko mu gihe mu kibuga buri kibuga kigira ibindi kizana baro ngo iraburungushuye ni kibuga kiratereye aho baro wayijyana yajyaho uwiteguye neza aratsinda ariko nanone gutsinda buri hazamo ikintu bita amahirwe ushobora gukina neza ugakora ishoboka byose hakazamo amahirwe Guinea tugiye gukina ni ikipe ikomeye ariko n'amahirwe ntagaragara fuka imvugo rimwe umukino wabo nawitegeje neza turimo gukina na Togo nibwo nabonye ko dufite abana bafite indi mitekerereze itandukanye n'ikundi twababonaga kuko nge ndahabye turaza kubigeraho nako karagaciyemo kuko mu bintu turi buganire harimo uburyo polisi za guhangana n'abaturage nuko uko turi bubivuga ugiye nusangiza iyo mibare ndabona bitarimo gufunguka nuvuga ngo yenda reka tubanze turebe by'umwihariko uko byagenze muri iki cyegeranyo uko inzego zakurikiranye by'umwihariko turabona ku nzego z'ibanze arizo ziza navuga ziza ku isonga mu kubaza aragaragayemo ruswa kuri ino nshuro reka turebe ku murongo inzego z'ibanze zigaragara by'umwihariko zigaragaraho habanza inzego z'abikorera private sector abanza 12 ku ijana abanza inzego z'abikorera 12 ku ijana n'ibice turebe gatoya okay 12 ku ijana n'ibice
mirongo chenda na bitanu nuvuga ngo cumi na gatatu kabaro gato ntago bya byinshi hanyuma hagakurikiraho traffic police ni urwego rwa police rushinzwe police y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda niyo ikurikiraho naho umunsi yawo gato ni 12% n'ibice 70% urebe neza niba hatari likelihood yes ni likelihood oya likelihood bijya guhura n'ukuri likelihood nuko ngo tubona yabamo hari noneho n'igihe noneho yasabwe ruswa yarasabwe yatangwa reba agace gakurikiraho munsi niho biri ni kuri preference Prevalences. Kubyagiye kuri ruswa yatswe iya mbere yatswe nyinshi ni yo mu rwego rwo by'ubishami ryo kubaka imyubakire aho ni muri za service muri za service aho ni muri za service reba inzego ari service ikunda ku abantu bayibona abenshi batanzwe hari benshi batanze ruswa hari mu bwubatsiho na nibura kuko biranigaragaza reka ariko munze ikorwa bikorwa mu birigara gayemo rusuko zayisabye zayihawe traffic police urabibona munze go zayisabye zayihawe turabona urutonde local government harimo miliyoni 14 nje kuri ibyo amafaranga ayo na yariwe ayo na amafaranga byose birimo iki cyegeranya cyari kirimo byose katureye ku mafaranga ni nabyo biri butworohere miliyoni 14 n'ibihumbi 188 uvuga ngo impuza ndengo n'ibihumbi 140 kuri local government inzego zibanze uvuga ngo guhera ku karere umurenge akagari mudugudu buri wese ayo yakusanyije hanyuma tukajya kuri traffic police ni rya shami rya police rishinzwe umutekano mu muhanda miliyoni kwari makeya bahungu oya abone twaranabibajije makire urabona narwo ajya ku byose nabwo ariko babonye nababajijwe bari bafite sample bagita gukora impuza ndego ibihumbi bibiri magana ashobora kubarenga cyangwa ari aho ni sample bari bafite ubusa wariye nk'isoko rya miliyari ubwo aho ngaho urumva ari ntago ari ntawamubonye urumva kuri traffic police ni ikurikira hakakurikiraho RIB ngira ngo mu kiganiro mwavuganye muri RIB na traffic police yabigarutseho cyane by'umwihariko RIB ikaba ariyo iri ku mwanya wa kane hakaza amabanki rege wasake abacamanza sekiteri prive rura amashuri na za kaminuza bihita bikurikiraho so antere ndizera ko icyegeranyo yagisomye ngira comment ukoraho imibare nyine zina mu kanya ndayibaha iyo urebye muri rusange usanga n'ubuzima bwose bw'igihugu nubwo icyegeranyo kiragaragaza ko urebye nko mu karere usanga u Rwanda ntabwo ngo nta ruswa ihari ahubwo ahiba ari nkeya ntujya ku rutonde rw'intuza rwa buri mpuzamahanga u Rwanda ni urwa mu karere iyo uje mu karere muri Afurika y'Epfo utabwa Sahara muri aka karere k'Afurika burasirazuba ni urwa mbere abakurikiraho baba bari mu majana mu gihe u Rwanda ku rwego rw'isa rwa 49 noneho iyo tujya muri izi nzego z'imbere ahantu kuri serivisi yegereye umuturage aho ngaho niho uzasanga harimo kuvugwa mu ruswa cyane aho ngaho ugize iteze muri serivisi uzagere muri serivisi y'ubutaka aho ngaho hari n'ibintu bigaragara n'amaso ugende ugasanga nk'umuturage arimo kubaka wese uyu muntu arimo kubaka afite ibyangombwa umva rero ante 12% mu babajijwe bavuze yuko muri traffic police irangwamo na ruswa ni iki cyakorwa kuko bimaze imyaka myinshi cyane kuva ibi byegeranyo byatangira gukorwa bimaze imyaka buriya ni iki cyakorwa ngo ive mu ikintu cya mbere wenda ikiza gihari ni ukuzi raporo zisohoka rero ikiba gisigaye imakire yabigarutseho mu kiganiro mwagiranye muri zinduka ntabwo ari uko mvuga ngo barakuraho umuyobozi wa trafic umuyobozi wa tarafiki kumukuraho ntabwo ari uri mu muhanda imakire yatubwiye ko uko amaranka azamuka
ruswa igenda igabanuka yatubwiye ko ruswa yiganje mu bakirangiza bavuye gishara bavuye gishara bakize iki buriya muri ugeze gishara bakiriye bamo gusaba training ugakora save iyo pasa uti gishara ugiye gukora ubushakashatsi buri wese ukamuha urupapuro andika ishami wumva ushaka kujyamo nakubeshye ushobora gusanga 99% navuga ati turashaka traffic police turashaka police ikorera mu muhanda kuko azi ko niho agiye guhura n'abantu ntazahura n'abantu n'abanyabyaha benshi niho ingabire niba ugiye gukora kubigaruka kuko dusanga umupolisi wo mu muhanda ushinzwe umutekano mu muhanda aba umugenza cyahaga umushinja cyahaka umucamanza ibintu byose akabikora yonyine akaba n'umuhesha w'inkiko ukagenda ukajya kwishyura ibyo byose wabirangiza ukagenda ukabona kugenda hariya rero ikibazo kizubukamo ni iki nicy'uko umuntu uri mu muhanda nawe kuko nta wundi muntu afite aha uhari urimo kumugenzura